we gicucu bishara n'cyahera dukwambuka wowe uramena amasha bare rwose none nakubonye ntabwo urambanye se urabona ntagaragara uraza wububanga baguciye ndi wahancize mabuye nyoko buje se niyo kubuye nguzane n'amazi none taguca uba muzima wararwaye ndaba muzima so kwanza ndari muzima reba ukuntu umeze uri muzima he reba hano nyine umuntu ndakuzanya ko baguciye ushinzwe iki hano kandi petit aya ngewe ukimenye ko n'urugo ndufite imishahara hanga uri imishahara we nutareba neza nzakwirukanisha hano ubu se ndo kunyirukanisha hanga ubu urabona utangiye kubyimba kubera imisosi wirirwa ugotomera hano yego yatuma umangara umuntu w'umugabo nkanjye ukamena amazi ubundi se ndukuzanya ga ko baguciye hanga uje kuhakora ahubwo se nahaza ninda wahanciye ni mwa uje guciye hanga nyoko buje n'inyoko se ta mama ndandunze hagutuze se yarakubyaye nibwo yabatarambye ndi ari kungaburira ni mama we petit genda gake genda gake mu rugo rutarugo genda gake cyangwa akubitigwe imisosi umaze kuvutura ahangaha niba ari ikuzanya umurengwe yego ejo ni ngenzaza ngufata umunigo nkwirukane wowe uzagenda nk'imbwa yibye wowe nyine uzabitinyuke n'ubitinyuke ngwereke wo waciye ahangaha ako petit uza karatenize jewe wowe se nani neza tayikondo twakozanyaho nibyo byawanga bipfura cyane ni cyahera ahubwo uruwa hakurugira ababyeyi ahubwo ugira ababyeyi iwanyu bagutoje kujya mu rugo baguciye muri umuntu w'umugabo wowe iwanyu barabigutoje wigaze ugira nyoko naso ingaruka mpeti uzandwara iki mabo jarambwiye ngo azanyongeza umunsi hano nda muntu wageze atamuhaye uburenganzira ngomba gucunga ibyahano n'umutekano gwahano turkumvikana icyo uri kucyumva ariko wajya uvuga makeya ukavuga uti niburi n'umuntu w'umupapa reka muvugishe makeya none sijya waca makera ucishije make none ahubwo se igihe uje mu rugo baciwemo nabyumvise ibyo byanyoko buje ubana nawe eto ikisi ibindi nzaza mbirangiriza ariko genda gake maze muvugisha ariko ibijyana by'ikijyaho ku cyanjyanye buhoro ngo kirebe ko nari nukunake ubundi sikare kose mbwira ko ugiye kugurisha ku mafaranga ngombwira nta by'amafaranga sibyo niba ndabye amafaranga urarengura banzo mamakuru narije nje kureba nyine nyoko buje umushakira iki niba dahari ubimbwire naho uhari Dave arimo hariya mu nzu Dave se Dave yicayemo none ariko Dave wo kumureba byo biremewe gusa uranda n'ikindi uranzigira reka ndi security wa ndabyumva ariko ndi kukubaza niba nyoko bujara kubujije na Dave yarabikubujije se oya Dave ndabyambujije okay none ukagikora na Dave ariko none basu namba barire sibyo nako gapira ko nakomeza kagategereza kakuma reka ndari umutema w'imba gufitiye mugari kandi amazi none nakubonye nzi ushaka iki nshaka kuducera mwana kuducera ese ko nameze gute ariko ntuzongere ntabwo nzongera ubundi kera waraza ukanzigira uduceri yashizemo ntaya mfite none ubwo hari kugira telefone cyari kwinjira n'amafaranga ngo niba ndagura so nayo nayibagiwe wiki nayo nayibagiwe tukarenga vuba vuba karenge vuba vuba ngo bure ihute ngo mbona tubona twaye imbere ukwirukanga akose wakihanganira umunsi gusa fata ejo ko nzaza nyazanye amakisi reka mvuge na David ako muntu umeze gaho ko amafaranga agendana vuba vuba shirana cyangwa se ukarenge okay reka tugenda rero amafaranga nge David afite arayakomera David ni banki yawe uhanga amafaranga ako kitumvikana sha kumvikana nawe ko sibwo nakumvikana no mukire musi nzaza guturamo hano urumva tuzashoboka musi nzaza kuba hano urumva tuzashoboka uri guturamo hano se emwe uzabigaragaze turebe ariko zaba urukorohera ubusa niyo no kubitegura ubikure mu mutwe gwawe reka ngenda ariko ningaruka nge nawe genda ureke kubura amaraso kunzengurukaho cyane ndimo ndibaza ese niba urwaye base wagiye kwa muganga ntabwo ibyawe ubizi kandi urimo urahangayikisha n'umuryango wose nanze guhaha
mama ntago guhaherega aricyo kibazo nanjye nahaha urabizi ntabwo ikibazo ari uguhaha ahubwo wifashe umera gutya guhera nijoro ntabwo wariye uyu munsi nta kintu wigeze ufata nta kibazo mfite mama urimo uratera ubwoba uyu mwana w'umukobwa uri hano ariko niba nanjye wenda nta kibazo pe nabyihorera ako uyu mwana w'umukobwa araguhangayikiye gusa niba umuhungu wanjye nta kibazo afite nyina atarya ya mukobwa afite ikihe okay mama basi gerageza umbwire ni ikihe kibazo niba ari n'umuti tugishakira umuti ufatika bive mu nzira mama ntabwo nakureka wenyine nese ndakureka ukomeze uryame muri iyi ntebe reba amasaha yonyine byonyine ashize uri hano uryame basi se washatse uko waretse bakagutekera ibiryo ukarya nzanira ishuka kugira hose mayibaze ko nanjye noneho utangiye kumpangayikisha mwese ubu ngubu ibi ngibi wabikora kugeza ryari nzanira ishuka ntabwo ushobora se bose kunganiriza nk'uko wahoze ubikorana mbere hose se mu bundi twapfuye ikinge nawe kutakinganiriza ngo umenye ukuntu umeze menye ikibazo ufite we ala ku muhanda se wageze yose ntabwo biri ngombwa ko ndibuze kugutegereza bimwe byawe ntacyo reba aho ngaho hafi hari parikingi uparikemo ndaje mu kanya ntabwo ntinda humura ze ngero ngiye kureba umuntu ku muhanda basi usigara umwitaba mama nizere ko basi ibyo wanze kumbwira uri bubibwire Zera erega ma umuntu ntabwo yagufasha utabashije kumwigira ngo umubwire n'ikibazo ufite kuko nta kibazo mfite ntajya mba ntabwo nta kibazo mama ntabwo ndi umwana iyo ikibazo gifite mba nyibona kandi ndakuzi bihagije sindi umuhungu wawe Zera nigero ndaje mama nturi gushaka kurya kandi uri kurira nturi kurya nturi kunywa uri kubona ibintu biri bugende gutama amaherezo ari ayawe size nawe ndebye ubona afite ikibazo ntabwo ari kimwe ahubwo ni byinshi kandi iyo umuntu afite ikibazo ntabashe kugisohora cyangwa afite nk'agahinda ntabashe kugasohora basi nganiriza hari ikintu njya nkwisha ndaza nkakubwira ikibazo mfite nawe mfashe umbwire sibyo bwabirira ntabwo se nta kibazo mfite umuntu ndira nanjye sibyo reka tuganire nk'abantu bakuru se bizara ko urukundo rubaho cyane urukundo rubaho urukundo nyarwo ntabwo ari urubabazanya ntabwo ari urutuma umuntu arira ntabwo nari nzi ko mu myaka yanjye ko ntakurikirana afite urukundo Kamegeri byarananiye ze kuva papa wa Devu yapfa Kamegeri yambaye hafi yakoze buri kimwe aramfasha ku buryo kwifata ngo ndamuhagaritse mu buzima ntabwo byoroshye ntabwo kandi agomba no kumuvamo nanone kubera imyitwarire kubera wowe mwana wanjye reka mubwire njye nakubeshye Kamegeri sinyinibuka ko nigeze kumenyana nawe
rwose pe wenda utabije gukunda wumva ko nk'imbogamizi namenyanye nawe ngifite nko kumenyana nawe nta kindi ni ukuri mwana wanjye utagira ngo hari ibindi ariko iyo mpamvu wanamwikuramo wenda byari bitaragera kure ngiye namwikurikira ntabwo nibukaga ko twigeze kumenyana ahubwo ikindi ufite urukundo rwawe ruri waba muri iyi minsi uri kumwe na Dave muri kumwe ari mu nzu akuri hafi ariko njye Kamegera ndi kure kandi sinzi uburyo nabo Kamegera adahari nubwo yankoreye ibibi byose ariko ndamukunda twumvikanye uraza kuba sheri wanjye mu byo twumvikanye gukundana hano hari urukundo ese biragaragara ko dukundana gute kandi waje gukora nakubwiye ugomba kuza na sheri wanjye none ubwo biragenda ute umva winyikoreshwaho nakubwiye ngo njye nawe ntaho twahurira bro none si ubwo biragaragara ko dukundana kandi ntari kugukoraho urongera amafaranga wiki urongera amafaranga ibyo ndabidanje ako si waje bagabanya igerayo reka buratwa winyikoreshwaho kwanza nakunda wapi ntabwo njye nawe wapi ese ukikishizemo kivuze iki uza amafaranga igura kuri muyikozwa kozwaho none ngani igiciro ako se reka nose undi ako se kuko nawe abakobwa baranagowe wiki Iseri uwe bizisani sanga bizisani sanga mami yakubwiye ko agomba kugira igitoki byose ubizi mbese kunyicira amasiri byagenze so nabona ko ndamwe n'umushyitsi isi y'umushyitsi ahari akubuza gukora ibyo ugomba gukora nyuma yuko nyine ugomba gukora inshingano zawe iki hari ibintu wamubeshye ako se ayo magambo ndiyagutumye rero amasaha yagize yo guteka agenda utekere mama igitoki wibuke gushiramo amatwara kandi ntabwo ashaka amavuta ushimo nakundi gake umva winyikozwaho nabona ko turi no mu bantu ko duhanagaragaza ukuntu ikintu gitangaje nazanye umushyitsi byo guteka amasaha yagize none se umushyitsi nyine arakubuza gukora gahunda zakuzanye nizere ko anyumvise ariko siko mbona wajya mu ntabwo nta kibazo gusa igenda nyine nkagenda ikihe kibazo karamima yicaye hano ndi kubona atamere nari nakubuze ahubwo uraje Nakubwiye ngo ugiye mvuye mu cyumba nyisangira koridoro wayikora gisa neza. Uri kunyumva? Ndi gukumva. Ahubwo nshaka ngo tuganire mubwira akantu surprise ngufite. Mama mbarize n'ibyankebeye. Kurajya ngo ni filime ziri gushirwa. Icyo ariko ngo wereke surprise. Ibyo wambwiye ibyo wazabye byose ntabizanye. Umva Zella. Nzingira imyenda iri mu cyumba irajagaraye. Kandi iyo koridoro rwose wajya ugerageza gukoropa hariya ntimwinjizemo ibikamambiri ibi nabyumvishe mawe cyangwa nzagushyire mu nzu yanze ahubwo ibyo tubireke ngubwire icyanzanye kitumije n'icyaranga uyu muntu uramuzi uyu ishiri wanje sambwe sinimba n'umukobwa ngo ndazamuzana umurebe namuzanye sibyo shu namuzanye dore guca pata na rugi nguyu urarenza hiki sheki sheri wanje my heart na my life nayanze wanyemereye urayimba akuswati urabize amazi sibyo kumva Jana kwemera cyose kunyitarutse niyo wari umfasha cyane kanze ngufate gucinda byose mureke komenti imbere yanjye skuru kino nazo zikagusera imbaraga
Sinakora ibibanza by'amahuje. Witwa Ariyete. Ariyete. ufite imyaka ingahe? 19. uri sheri wa Eric? Sheri wanje. N'uyu nakubwira. Okay. Nagusaba. Eric nubwo ari umukozi wanjye ariko ni nk'umwana wanjye. Okay? Urani mama buri. Urani mama kuva na kera. Ushobora guhaguruka? Yes. Mwikarage habiri, mwikarage osha. Urakoze. Eric. Urabona se kubona atarimo neza kandi arigenda uzanjinja. Ariya. Uzi mboni zawe n'izanjye. Nyine wigira isoni. Nta kibazo ndi umubyeyi mwiza. Tureba. Uramukunda? Ubwire ko ngunda. Ndakubwiye ngo ceceka. Ndikubaza Ariyete umukazana wanjye. Umukazana wa mama. Uramukunda? Ameza. Usa neza, wambaye neza, usutse neza. Utaransubiza ko umukunda. Mwahuriye hehe kugira ngo mumenyane mukunda? Mwahuriye kuki? Aho ubundi ndabona. Ntabwo ari wowe ndikubaza. Ndabaza Ariyete. Aya. Nyine urumva Wivunika. Ujyamo ko rurazinduka ryagiye kure. Sema uje ikibazo ufitemo. Watumye umukazanya nkamuzanye. Ni umukazanya nyine. Nanimvugishijwe. Umukazana. Wewe. Aba narakuhaye jara ukiyongeraho jana. Ukiyongeraho na mutumwa nagenda. Ukajya gusoroma ibigusumba ku buryo kwihanganira bizagutokoza. Hasi uyu mwana babaye he ariko. We. Uranzi. Sheri humura ndafite. Siko kutangiye kumukanga muzabana nk'urugo guturi kumukanga. Harya tuzanabana. None zumwe uzamba iranzu y'inyuma n'imuzi. Ubwo tuzubaka agapangu hagati yawe na. Ariye. Bwira. Humura. Ariye. Ongera turebe. Humura ntabwo ndwana. Ndi umubyeyi mwiza. Ntabwo kuruka mubona. Ndashaka kunyereka hagati yanyu findi. Kubera kuko mbabona ntimujyanye, ntimuberanye, ntimukundanye. Hagati yanyu harimo iki? Aho je ndago tuberanye. Ndakubwira. Akasaka kwikora. Ndashaka gutwara. Tuberanye se ndondi iboga. Ngo ndi umukara turaberanye. Nizo je atari kubona ariko kujijisha. Eric. Koko nawe. Igitoki cyahe? Igitoki cyahe? Sibona kuje mu bitoki nzazanye mu kazana. Mbagurukiza ngo no mu kajana wonzo. Sigara mwe muravuga. Eric rimwe. Eric kabiri. Wabonye imboga mumenye wanjye jyawe.
ugiye kumbwiza ukuri wowe na Eric mwahuriye mwahujwe n'iki urukundo rwanyu rushingiye kuki mbwiza ukuri Sheri ndakwinginze basi nkora iki kugira ngo basi umpobere bwa mbere kuva nagaruka twakicaye songa tukavugana nimba ntacyo bigutwaye ariko ufite ikihe kibazo ibibazo byose mfite ndi kunyuramo ni wowe wabinteye ibyo bintu hora ubimbwira buri kanya ariko ngiye nifuza ko twabikemura ariko ntabwo umpereza agahenge nta nubwo umpereza amahirwe yo kuba nabikemura Sheri nkora iki kugira ngo ubibone ko nagarutse ari we nje kureba wampaye amahoro basi bwari imisi byo narihanganye nibuka ko nigize kugukunda nkajya nitaba amatelefone yawe nagize amahirwe pe kuko ne nahamagaye inshuro nyinshi cyane wanze kwitaba ariko ndagushimiye baza ariko tubwizanye ukuri kandi ndifuza ko twubaka hazaza tukubaka hazaza hakomeye umuntu wese yazareba n'abazadukomokaho bakishima Sheri nicyo kibazo gihari kugira ngo ngikemure amakosa ndarayemera pe kuko nagiye mbaniye myaka ese undi uzumva rye ariko ndi kukubwira ibintu ndi gucamo narinze ubwo mva mu rugo kwa mama sibyo nisanga hano uzi se naranyuze mu biki ibyo byose nabinyujijwemo nawe iyo atabari wowe ntago nakabaye ndi kunyura mu bintu binkomereye gutyo nanjye ubwanjye nekereza nkumva ubwonko bugiye nko kumvamo bukiruka sigaye nibona nk'igishusho aya mahirwe ntabwo wayama nyizera umfungukire umbwire ubwo buzima bwose uri kuvuga waciyemo nanjye nkubwire ubwanjye njye naragiye akazi kawe ukagira ngo ni nka filime ndi kukubwira ntabwo ushobora kwizera yuko ibyo bintu byambayeho rero beta ko wakomeza gahunda zawe nanjye nkakomeza gahunda zanjye kuko ubu ngubu aho ubuzima burimo buragera busa nkaho butangiye gukunda sindi kubura ibintu biza kunyangiriza wambabariye ukaba basi impamvu imwe please yo gutuma nishima nifuza kuba impamvu imwe ituma wishima byiteka apana kwishima ngo uyu munsi kwishima ndi kuvugana uko nshaka yikumvira mu buzima ntabwo byashoboka basi se reka nkubaze ikintu kimwe Zera waba warabonye undi muntu basi akaba ariyo mpamvu utari kuma amahirwe gusa ubwo harahari none basi se iyo umurebye uko muvugana uko muganira aragukunda mama ibisi ibyo nakubwiye muramubwira ngo nta rukundo rubaho urukundo byose ni ukubeshya koko n'umuntu akubeshya ngo aragukunda bari ukubeshya ubu ngubu urukundo nirwo ruri kumuriza mama Sheri reka nkubwire ikintu kimwe sinteze kuzacika intege aho se ibintu byose urimo n'ibyiki wambabariye kweli ntabwo nshobora gucika intege kuri wowe ngenda nigendeye si twe dukeneye kuvugana tugafata umwanzuro w'ibintu byacu icyangombwa ni uko nakubwiye uko niyumva ibindi byose ntabwo ari ngombwa ngo tubiganire kuko n'ubundi imyaka 3 ishize waranaye utazi ngo mbayeho gute uzi n'ibibazo nanyuragamo z'ubuzima nari ndimo
nabayeho kandi na n'ubu ndacyariho rero numva yuko kubaho n'ubundi ntabwo ufite byaranarangiye ubusa imyaka 3 wari uzimeze gute rero icyo nakubwira nuko sinzacika intege nzakomeza nze nkora igishoboka cyose kugira ubu uzazusanga sindi hano aho uzajya hose nzagukurikira ngari kamusaba imbabazi basi ndakwinginze wikomeza kunkurikirana n'amahirwe make yandi kubona muri ubu buzima utayambuza mbabarira pe wiba impamvu imwe yo kunyicira amahirwe y'ubuzima bwanjye kandi nyizera mbi impamvu yo kwishima kwawe nta na rimwe yigeze umbera impamvu yatuma nishima Sheri unsize ku muhanda koko uko muvugana uko muganira aragukunda muramubwira ngo nta rukundo rubaho urukundo byose ni ukubeshya Kamere kumunana mfite manene uri kurira bana masara ari kunjye nyine yongeye kunjya se mu gihe kitari kinini tumaranye turaziranye iyo nkwihishemo urabimenya nanjye rero ntiwanyihishamo ngo bikunde ufite ikihe kibazo ntacyo ni ukubona ndimo ndatekereza ya filime nyunganizi ntunjijishe singana nawe wansimbuye ko ari njye umaze iminsi nigunze ameze nabi Dev yakubabaje yaguhemukiye meze neza nta kibazo mfite nyine ndatekereza kuri ya filime ukuntu iteye agahinda uribuka kuntu wa mwana disi mama we yapfuye aribwo na papa wagipfa ibyo ndimo ndibaza nkavuga isuka akana kazabaho gute ibyo bintu bivuga ndebe ongera bisubire muri kundeba ibyo bintu nibyo bikukurisa Zera bivuga udakoresheje ibimenyetso nibyo bikukurisa byanarangiye ahubwo umeze ute ndakuze bihagije ahambira ufite ikihe kibazo kandi humura tuzi mbwira ikibazo ufite mwana wanjye sibyo mbwira ikibazo ufite humura buhora umutima wawe murere ibintu byo guca hirya no hino ukambeshya ndi kubibona mu maso yawe kandi urabizi iyo ubabaye ndababara sibyo ikihe kibazo mwana okay kambwire ntuzi ko nagiye kureba mama yes numva ko tumeranye neza kandi nawe yaragukumbuye ariko ntabwo ibyo nabonye ari byo natekerezaga ko ngomba kubona ubwiye nabi se ni kuriya bose abantu biyunga none se arashaka kuza guhaba kandi ushaka kwibera hano mubwira ko bidashoboka nanjye ntabwo nakurekura ze ntabwo nakurekura ibyo ngibyo nawe azaba ahangaha ahubwo ibyo nta nubwo byakongera nta nubwo ese niba umuntu agufasha akagusimbuza umuntu azi neza ko yaguhemukiye mwese urumva ari iki kindi ngo iki saba atakweretse uri kuvuga okay mama kandi duca no ku ruhande ubundi mubwire njye nagiye ninjiye ngiye kubona mbona aribwo nyigiye mbona Kamegeri asohotse mu cyumba kawati yambaye n'isengeri bigaragara ko banararanye noneho tunasohotse nivumbuye mama habe kanamfate ambwire Kamegeri ngiye kumwiruka Kamegeri kwa nyoko mu cyumba yambaye n'isengeri na bogisa nakora ikabutura Zera
ndetse uri kubona ari ikihe kintu kindi cyakabaye cyamuhangayikishije gutya byambabaje n'ibibazo Kamegeri kwa nyoko. yego ariko nyine nanjye navuye numva mama mwanze burundu noneho nta kintu tuzongera no kuvugana nawe muri ubu buzima namuzinutswe umuntu dufatana umwanzuro twese ngo Kamegeri tumwirukane aca inyuma agende abongere babane wikwiyahuza amagambo